nibyo. Reka mbasuze kandi bifurize kugubwa neza mwe mwese mudukurikirana aho muri mu bice bigiye bitandukanye by'isi. Kuri uyu munsi wa none tugeze ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026. Iminsi 9 iraheze umwaka utangiye w'ibihumbi 2026. Hari uri kwibaza ati se niki maze kugeraho muri uyu mwaka, cyangwa se niye ntambwe maze kuba natera? Icyo kandi kikaba ikibazo gikwiye kwibazwa na buri umwe uko byagenda kose. Hanyuma rero munyemerere mbabwire ko tugiye kugaruka mu makuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa hano mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari, ibyaranze umunsi w'ejo ku itariki 8 utigeze umenya. Ndaje mu by'ukuri mbashe kuba nabikugezaho, cyangwa se mbashe kuba nabikubwira. Turareba muri iki gitondo naye makuru azindutse, kuko mu by'ukuri uko byagenda kose hari ibiba byabaye, cyangwa se uko biba byagenze. Ibyo byose rero ubusabwa kuba wabisobanukirwa, cyangwa se ubugomba kuba wabimenya. Hanyuma rero turaza kunyarukira mu mirwano, turaza kunyarukira ku makuru ajyanye na politike, ndetse mu by'ukuri n'ibindi bifitanye isano, cyangwa se bifite aho bihuriye n'iyi ntambara murimo mubona ikomeje kuba hano, cyangwa se kurangwa ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri aya makuru reka nkubwire ko mufite amakuru akomeye cyane ajyanye no kuba kuri ubu bitewe n'imirwano ikomeje kugenda iba ikagaragaramo ubwicanyi kandi bwibasira abaturage ahantu bita muri teritwari ya Walungu. Hamaze kumenyekana amakuru atari meza ku bahatuye, amakuru atari meza ku bahagenda, ku bahavuye bahunga, ndetse mu by'ukuri no kubijyanye n'iki kibazo cyo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndahari kugira ngo bisobanukirwe ibi ni ibihe, cyangwa se ni ibiki, bitewe n'imirwano ikomeje kugenda ibera muri aka gace inibasira abaturage b'abasivile. Amakuru aturuka muri Walungu aravuga ko umubare w'abaturage bakomeje kugenda bicwa ndetse n'abarwanyi, kandi nanone dore ko tutavuga ko harimo abaturage gusa, hari abaturage nyine bagiye baziriye imirwano bitewe n'ibisasu byagendaga biraswa. Amasasu yaraswaga hatuwe n'abaturage, cyangwa se bamwe amasasu akabafata bahunga. Iyi ntambara ngira ngo murabizi. Ubu rero ngo bitewe n'imirambo yandagaye ku gasozi icyitwa umunuko, cyangwa se impumuro mbi mu buryo bwiza buboneye, impumuro mbi, ndetse mu by'ukuri n'ibibazo bituruka nyine kuri icyo kibazo cyo kuba imirambo yandagaye ku gasozi bikomeje kwiyongera. Societe civile muri aka gace ndetse n'ubuyobozi bubasha kugera ahangaha bukaba bwasabye ko byibuze hakabayeho igikorwa rusange cyo gushyingura aba bantu mu cyubahiro, ndetse bikanakorwa mu buryo bwiza. Ibi rero biraza bisanga andi makuru y'ibijyanye no gushyingura yaje kumenyekana mu mujyi wa Goma. Ngira ngo murabizi ko ku munsi w'ejo ubwo twari ku wa 4 nibwo byaje kumenyekana ko mu mujyi wa Goma hari abantu bagera ku 8 bashyinguwe n'inyeshyamba z'umutwe wa M23 zivuga ko zabashyinguye mu cyubahiro. Aba bantu izi nyeshyamba zikaba zitangaza ko ngo zabakuye ku bitaro by'indege byarashwe muri teritwari ya Masisi centre ku itariki 3. Ibi rero hari uko abaturage baje kubivugaho, ndetse n'uruhande rwa guverinoma. Niba ushaka kumenya izo feedback z'abaturage ndetse n'ibyo guverinoma yabivuzeho, dore ko bitanoroshye, niyo mpamvu usabwa gukomeza kubana natwe ndetse no gukurikirana amakuru akantu ku kandi mu by'ukuri y'icyo twita Region Info tuba turimo tugenda tubagezaho. Turareba ibyatangajwe n'igisirikare cy'u Burundi FDNB kugeza kuri uyu munsi. Amakuru yitirwa kandi ingenzi areba kuri buri umwe, cyangwa se areba buri umwe uwo ari wese kurikirana ibijyanye n'amakuru hano mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari. Turaza kubireba ndetse n'ibyo izi nyeshyamba za AFC M23 zivuga. Si ibyo byonyine gusa, tugufite n'andi makuru akomeye cyane ku bijyanye no gusimbuzwa, cyangwa se n'impinduka zikomeje kuvugwa ndetse no kugaragara mu gisirikare cya leta ya Kongo FARDC, nyuma y'uko hari abagiye bagaragaraho imyitwarire itavugwaho rumwe, cyangwa se imyitwarire nyine itari myiza. Ibi nabyo turaza kuba tubigarukaho. Mu by'ukuri si ibyo byonyine gusa, tugufite n'andi makuru ajyanye n'ibijyanye n'ihungabana ry'umutekano ndetse n'ubuzima bw'abaturage, ibigaragazwa na raporo ya Loni. Iyi raporo rero mu by'ukuri itavugwaho rumwe na bimwe mu bihugu by'ibituranyi bya Repubulika Demokarasi ya Kongo birimo n'u Rwanda kubera ibikubiyemo. Ariko kandi iyi raporo nanone ikaba yagaragaje ko ngo ingabo z'u Rwanda ziri hagati ya bataliyani 2 n'eshatu ngo zaba ziri ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko mu gice cya Uvira. Ndetse kandi nyuma y'uko iyi raporo isohotse, akanama k'umutekano k'umuryango wa Afurika yunze ubumwe kakaba kasabye ndetse kananzura byihutirwa ko izi ngabo ziri hano ngo zigomba guhita zihava. Umutwe wa FDLR watowe
mu by'ukuri nk'umutwe ntandaro w'umuzi mu kutumvikana hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku rutonde rw'ibibazo bikomeye bibiri. Icya kabiri kiza kuba ingamba z'ubwirinzi u Rwanda rwashyizeho. Ibi rero mu by'ukuri basabye ko bigomba kuba byakurwaho. Hagati aho ngaho abantu 5 ngo bapfuye, abandi benshi baburirwa irengero. Ni inkuru y'akababaro yamenyekanye ku bakongomani mu by'ukuri cyangwa se ku banyekongo. Abagera ku 8 bose bahise bapfa. Ni impanuka y'ubwato aho bita Bolomba. Unyemere nayo tuze kugaruka kuri aya makuru, kandi nanone mbere uko tubigarukaho tunakomeza no kwihanganisha imiryango yabuze ababo, yaba babashije kubona imirambo ndetse n'abagikomeje kuburirwa irengero, nabo dukomeza kubihanganisha no kubafata mu mugongo byibuze kugira ngo mu by'ukuri bumve ko turi kumwe cyane. Muri aya makuru tugufite byinshi bitandukanye ku bijyanye n'ibikomeje kugenda bimenyekana nyine nk'uko nagiye mbikubwira, ari nayo mpamvu usabwa gukanda subscribe cyangwa se sabone hano kuri uyu muyoboro wacu umwe rukumbi mu by'ukuri ukugezaho amakuru mu buryo bwiza kandi busobanutse kandi busesengutse. Uri kumwe na Bosco Barore Bosco Official TV yamaze kugera ku mugaragaro. Abantu bashaka kuza kuyimenya nyine ubwo muraza kujya mu by'ukuri aho mushakisha mwandike Barore TV 1, uraza guhita uyibona @Barore TV 1, cyangwa se unyarukire mu group yacu WhatsApp ya Songa Mbere mu by'ukuri ukande subscribe. Nkeka ko mu masaha mu by'ukuri ya kumanwa muza kuba mwayibona. Ubu tuvugana ntago mu by'ukuri ushaka kutaza kuyibona, ariko mu masaha mu by'ukuri y'igitondo ndaza kwita mbashyira link muri group yacu WhatsApp ya Songa Mbere muyibone, ndetse n'ahandi yagiye atandukanye tugenda duhurira. Ubwo rero reka mbabwire ko mu by'ukuri muri aya makuru tuza no kureba mu by'ukuri andi makuru akomeje kugenda amenyekana aho M23 irimo gushinja ubutegetsi irimo kuvugwa gushinga ubutegetsi bwigenga cyangwa se icyo nakwita nka leta yigenga bucece. Ibihabanye nuko byari byarateguwe ko izi nyeshyamba zizabikora ku mugaragaro, ngo burya zaba ziri kubikora bucece. Ibi rero bikaba byamaganwe, ariko bikaba biri mu byasohotse muri raporo nshya y'inzobere z'umuryango w'abibumbye, raporo ngarukamwaka ikomeje kugenda itamaza cyangwa se ishyira hanze benshi. Aya makuru yose rero akaba ariyo tugiye kuba twagarukaho, ariko ndashaka ko tuyahera ku makuru akomeye cyane kandi y'ingenzi ku byo mugomba kuba mwamenya ku ngaruka zibiri kuba hano ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ruvuga ngo iyi mirwano ikomeje kugenda iba, nabivuze mu by'ukuri mbere na mbere igira ingaruka zikomeye cyane ku muturage utuye mu bice bigiye bitandukanye bikomeje kugenda biberamo imirwano. Nyine niwe muntu wa mbere mu by'ukuri uhura n'ingorane, undi n'uhegereye. Abangaba rwose bari ku rutonde rw'abambere kugeza uyu munsi rero, aho bita muri Kivu y'Amajyepfo muri teritwari ya Warungu mu mirwano imaze iminsi yabirangira. Ngo murabizi ko Warungu na gace tumaze iminsi rwose tuvuga kuva uyu mwaka wa 2026 watangira, iminsi mike rwose ishize hagaragayemo imirwano. Warungu rero ngo bitewe n'abasivile biciwe mu mirwano yahuje inyeshyamba za FCM23 zari zihanganyira Wazalendo, ngo abasivile benshi baje kugwa muri iyi mirwano, ndetse ngo imibiri yabo cyangwa se imirambo yabo iza gusigara yandagaye ku gasozi kugeza uyu munsi ikaba itarashyingurwa. Ku bw'izo mpamvu rero abatuye muri ibi bice bakaba basaba ko hakagize igikorwa mu by'ukuri kugira ngo iki kibazo gikemurwe, kuko giteye impungenge ku buryo bukomeye cyane, ku buryo n'abasigaye bishobora kubaviramo indwara zituruka ku mwanda ndetse n'ibindi nyine bigiye bitandukanye. Ni muri groupement yaho bita Ikoma muri teritwari ya Warungu, ni mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Imibiri y'abasivile bishwe ubwo byari ku cyumweru gishize mu mirwano yahuje inyeshyamba za FCM23 ndetse n'abitwaje intwaro ba Wazalendo. Bivuga ko ngo mu by'ukuri hari itarashyingurwa, hari n'iyagerageje gushyingurwa mu minsi 2 ishize, ariko ngo ibi bikaba biteje ikibazo gikomeye cyane. Ni mu gihe hari imibiri ngo igenda itahurwa y'abasivile biciwe mu mazu, abiciwe ku gasozi, hari ibihuru nyine ugasanga itaraboneka, ariko bagasaba ko mu by'ukuri hakenewe imbaraga nyine zishoboka ku bufatanye n'abaturage ikabasha gutahurwa kandi igashyingurwa mu cyubahiro. Iyo mibiri rero yabashije gushyingurwa nabo bivuga ko ngo mu mudugudu aho bita Bumbarari, mu by'ukuri ngo aha abaturage nyuma y'uko bagarutse mu ngo zabo bitewe n'uko imirwano yari yahagaze muri utu duce, babashije gufatikanya n'uruhande rwa Wazalendo barashakisha nyine ngo babasha kubona
iyi mibiri hanyuma barayishyingura. Mu by'ukuri bivuga ko ariko ngo hari indi mibiri yagiye isigara y'abagenzi babo bishwe n'ibisasu byaturikiye muri iyi midugudu, ngo hari abasa nk'aho batabwe, ariko kandi nanone ngo bitewe n'uko bitakozwe mu buryo bwa nyabwo bikaba gikomeje guteza ikibazo. Bivuga ko kuwa kabiri ubwo abaturage basubiraga mu midugudu yabo basanze iyi mibiri ikiri aho ngaho rwose aho yarasiwe, iryamye ku butaka cyangwa se irambitse ku butaka. Bapfuye ngo mu by'ukuri hari abagera kuri 4, 3 babo bita Bombarari muri groupement ya Ikomo ndetse n'umwe mu gace kaho bita Mwendo mu itsinda rya muri groupement ya Walungu, nanone muri teritwari ya Walungu nyine, nk'uko bamwe mu baturage batifuje ko amazina yabo atangazwa kubw'impamvu z'umutekano wabo babitangaje. Ariko ngo hari n'abandi benshi cyane aba nababashije kubasha kuboneka, ngo imibiri rero yatahuwe yatangiye kubara kubera igihe yari imaze itarashyingurwa. Bakavuga ko rero hari n'abandi bagiye mu by'ukuri baraswa mu bice bigiye bitandukanye. Ibi bikaba bikomeje kugenda biteza ikibazo gikomeye cyane hano muri groupement ya Walungu. Baragira bati kuwa kabiri nibwo twabonye ko ituze ryagarutse nyuma y'uko M23 bari bamaze kuva muri ako gace ku isaa 10 za mu gitondo. Ati twahise tujya gushyingura abacu bishwe, bashyinguye kuwa kabiri, uwa nyuma ngo ahambwa saa 12 z'umugoroba. Kuwa mbere imibiri yari ngo ikiri aho abo bantu biciwe. Umuyobozi muri teritwari ya Walungu ku ruhande rw'ubutegetsi bwa M23 ngo yari yabanje gusaba abaturage kudahita bayihamba, ategereje ko abakozi ba Croix Rouge babanza kuhagera. Sinzi impamvu nyine ngo yarategereje ko babanza kuhagera kuko hari uduce twari tukigaragaramo nyine izi nyeshyamba. Icyakora abo bakozi ngo bageze hafi y'ako gace bumva amasasu atangiye kumvikana, bahitamo gusubira inyuma. Mu by'ukuri kuko bahisemo gusubira inyuma ngo bagana ahari hari uruhande rwa Wazalendo, bamaze kumenya ko abarwanyi ba M23 bari bamaze kuva aho ngaho, nabo ngo nibwo baje kubasha kugaruka. Mu by'ukuri bavuga ko bagiye kwirebera uko byagenze, hanyuma rero ngo basanze nyuma y'uko amasasu agabanyutse Wazalendo zikagaruka muri bice, ngo baragarutse rero M23 maze gusubira inyuma. Hanyuma izi nyeshyamba ngo zisubira mu mashyamba. Abaturage rero batangiye gusubira mu byabo ku bwinshi ngo guhera kwa gatatu. Ubwo rero ku munsi w'ejo kuwa kane hakomeje igikorwa cyo gushakisha, ari nabwo aya makuru yashyizwe hanze nyine ko bikigoranye cyane kuko hari birimo mu by'ukuri impumuro mbi yumvikana, ariko ugasanga bitazwa hari muraturuka neza. Hakaba rero ngo hakomeje ibikorwa byo gushakisha bamwe mu by'ukuri nyine mu bakomeje kugenda babura ubuzima bwabo muri iyi mirwano yabaye guhera mu cyumweru gishize gushyika mu mpera zo kuwa kabiri nk'uko byumvikana. Nubwo bimeze bityo kuwa gatatu ahangaha muri aka gace ibikorwa by'ubucuruzi nyuma y'uko byari byarahungabanyijwe aho bita mu Mugongo, nyuma y'amasasu yumvikanye hafi aho, abaturage batewe ubwoba bariruka ku mpande zose, bituma batakaza imitungo myinshi n'ibikoresho by'agaciro. Bimwe nagiye mvuga nyine bigaragara kuri izi ngaruka rwose. Aho bita Mugongo ngo humvikanye amasasu, haje kumvikana amasasu, ni hafi n'isoko nyine hano muri Walungu. Andi makuru akomeje kugenda amenyekana ni raporo y'umuryango w'abibumbye ikomeje y'impuguke z'umuryango w'abibumbye. Iyi raporo rero yakomeje kuvugisha benshi nk'uko n'ubundi bisanzwe bigenda, kugira ngo murabizi abamaze kugenda abakurikirana amakuru cyane ku bijyanye n'iki kibazo hano mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari, murabizi cyangwa se mumaze kuba mwabimenya ko iyo iyi raporo yasohotse, bitewe n'uko isohokamo amakuru akomeye cyane, mu by'ukuri ntabwo nayo aba ari ikintu cyoroshye. Usanga mu by'ukuri tukivugaho iminsi. Itsinda ry'impuguke z'umuryango w'abibumbye ryashyikirije perezida w'inama ishinzwe umutekano ya Loni raporo igaragaza ko ngo umutekano n'imibereho y'abaturage bikomeje kuzamba mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu by'ukuri izi mpuguke zagaragaje ko umutwe wa M23 ngo wihinduye nk'ubuyobozi busimbura leta ya Kongo mu bice ugenzura. Uwo mutwe washyizeho inzego zawo z'ubuyobozi, ngo uwo mutwe washyizeho ubutabera, uwo mutwe washyizeho ibigo by'imari, ushyiraho ibigo by'umutekano, bityo ngo utangira gukora imirimo yagakwiye gukorwa na leta. Ariko mu buryo iyi raporo yabisohoye ikagaragaza nk'aho ibi bikorwa byamaganwa. Mu by'ukuri raporo ngo igaragaza ko mu ntara za Kivu y'Amajyaruguru, muri Kivu y'Amajyepfo, ngo nubwo hari intambwe zatewe mu biganiro bigamije
amahoro umutekano warushijeho kuzamba, kandi hakomeje imirwano ikomeye hagati y'impande zitandukanye bituma n'ibibazo by'ubutabazi byongera cyane. Abaturage benshi bakomeje kwibasirwa n'ibitero bikorwa mu buryo bwagutse kandi buteguwe, ngo harimo n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ariko rikomeje kuba kandi rituruka ku bijyanye n'iyi ntambara. Ngo nk'uko izi mpuguke zibivuga, M23 yaguye ibikorwa byayo bya gisirikare muri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru, ngo kandi iyi raporo ikaba ivuga ko ngo izi nyeshyamba za M23 zabifashijwemo n'ingabo z'u Rwanda, Rwanda Defense Force. Iyo nkunga ngo ituma uyu mutwe ugira ubushobozi bwo kugenzura umutungo kamere cyane cyane y'amabuye y'agaciro yo muri Kivu y'Amajyepfo. Raporo ivuga ko M23 igenzura hafi igice kimwe cya kabiri cy'umusaruro wa kasiterite n'ibyitwa korota, ndetse ngo ikanagenzura hejuru ya 2/3 by'umusaruro w'icyitwa Wolfram muri aka gace. Ngo ibintu bikomeje kongera ubushobozi izi nyeshyamba muri izi ntara. Ku rundi ruhande, iyi raporo igaragaza ko ngo leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakomeje kwifashisha imitwe yitwaje intwaro izwi nka wazalendo nk'ingabo zunganira leta mu rwego rwo guhangana na M23 ishyigikiwe n'ingabo ivuga ko ari iz'u Rwanda, ndetse no kongera kwigarura uduce dufite akamaro kanini mu bya gisirikare ndetse n'umutekano. Ibyo rero iyi raporo mu by'ukuri mu bikubiyemo cyangwa se mu byagaragaye mu by'ukuri bikaba bitaravuzweho rumwe. Aya makuru rero avuga ikijyanye n'ibyo M23 irimo irakora, n'ubundi araza asanga inyandiko itosoye kandi ndende yo muri iyi raporo ivuga ku bijyanye no kuba inyeshyamba za M23 ngo zaba zirimo gushyiraho ubutegetsi bwigenga. Inzobere za Loni nyuma yo gusohora raporo y'ibanze ivuga ku mutwe wa M23 ngo ufashijwe n'u Rwanda ngo urimo gushinga ubutegetsi bwigenga mu burasirazuba bwa Kongo, nubwo rwose ngo hari ibiganiro n'imihati y'amahoro ya Doha ndetse na Washington, ariko ngo iyo gahunda y'izi nyeshyamba zo mu mutwe wa M23 ntabwo yigeze icibwa intege cyangwa se ngo ihagarikwe no kuba hari ibiganiro nk'ibi ngibi. Iyi raporo rero ikaba yabigaragaje ndetse ibasha no kubyamagana. Umutwe wa M23 ntacyo uratangaza ariko kuri raporo yo ku itariki 30 Ukuboza gusa mbere watangaje ko nta mugambi ufite wo gushinga leta yigenga cyangwa gucamo Kongo kabiri. Iyi raporo ivuga ko ibintu byarushijeho kumera nabi mu mezi ashize kuko impande zihanganye Kinshasa na M23 ngo zagiye zigabana ho ibitero mu buryo bunyuranyije n'ubwumvikane bwo guhagarika imirwano bwari bwagiye bugerwaho. Iyi raporo ivuga ko M23 ishaka kuba ubundi butegetsi bubangikanye n'ubwa leta ya Kongo, ishyiraho inzego z'ubutegetsi, z'ubucamanza, iz'imisoro n'inzego z'umutekano bisa nko kurema ibikorwa bya leta. Bivuze ko inyeshyamba za M23 ahangaha iyi raporo izishinja gukora ibikorwa bitegura cyangwa se byo gushyiraho leta yigenga, kabone nubwo M23 yarucika rumira ikagaragaza cyangwa se kigira nkaho ntacyo ibiziho. Amakuru avuga ko ingabo z'u Burundi FDNB ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, amatsinda ya wazalendo aribo barimo bahangana n'izi nyeshyamba mu rwego rwo gukumira ko zakwagura ibice zigafata n'ahandi mu myanya igiye itandukanye, nk'uko makuru aturuka kuri izi ngingo nyine zijyanye n'iyi raporo abivuga, cyangwa se nyine arushaho kugenda abigaragaza. Kugeza kuri uyu munsi wa none tariki 9, amakuru akomeye cyane akomeje kugenda amenyekana ni inkuru igaruka ku bijyanye n'impanuka rero yabaye hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi mpanuka rero ikaba yababaje abatari bakeya, ariko by'umwihariko baburiye ababo muri iyi mpanuka bakaba bari gusuka amarira n'agahinda ndetse basabira baba kwerekeza mu ijuru kwa Jambo. Ni impanuka y'ubwato aho bita Ibolomba. Abantu nibura 6 ngo bapfuye, ariko abandi benshi baracyaburirwa irengero, kuko mu by'ukuri bivuga ko ubwato bwari bupakiye abantu benshi ariko batari kubasha kuboneka mu ijoro ryo ku itariki 5 rishyira ku itariki 6 z'uku kwezi kwa mbere cyangwa se Mutarama uno mwaka wa 2026. Amakuru aravuga ko iyi mpanuka y'ubwato aribwo yabaye muri aka gace. Mu by'ukuri habaye impanuka ikomeye y'ubwato mu ruzi rwa Kongo,
hagati ya sheferi ya Dianga ndetse n'umudugudu cyangwa se village aho bita Bukuma muri teritwari ya Bolomba mu ntara ya Equator. Niho iyi mpanuka yakomeje kubabaza abatari bakeya ndetse no gushengura imitima ya benshi yavuzwe. Ku itariki zingahe? 6 mu ijoro rishyira ku itariki 6, ubwo no kuva mu ijoro riva ku itariki 5 rishyira ku itariki 6, ngo iyi mpanuka yatewe n'igongana ry'ubwato buto buzwi nk'icyitwa Portugue bwari butwaye abagenzi n'ubwato bunini bwari bwa Bernier bwitwa HB Suru, nk'uko byatangajwe na panel y'impuguke z'umuryango wa societe civile yo muri Equator. Ngo imibare y'agateganyo igaragaza ko abantu nibura 6 bapfuye, 73 barokotse mu gihe abandi benshi bakiri gushakishwa, bityo umubare w'abapfuye ushobora kwiyongera. Ibicuruzwa byinshi by'abagenzi nabyo byarazimiye mu mazi birarohama nyine. Abenshi mu barokotse bageze mu mujyi waho bita Mbandaka, ariko barimo guhura n'ingorane zo gusubira iwabo aho bita Ibolomba bitewe n'ubushobozi buke n'itakaza ry'ibikoresho byabo. Ikibazo cyisubiramo ku ruzi rwa Kongo. Iyi mpanuka yongeye kugaragaza ikibazo gihoraho cy'impanuka zo mu mazi ku ruzi rwa Kongo. Ngo impamvu z'izi mpanuka zikunze kuba zimwe mu by'ukuri kurenzwa umubare w'abantu n'ibintu byemewe mu bwato, ikindi kugenda nijoro, ikindi kubura ibikoresho by'umutekano nk'amakoti arinda kurohama, mu by'ukuri amajire nyine. Amateka mabi y'izi mpanuka rero, isi impanuka ya mbere ibaye kuko ku itariki 20 Ukuboza 2025, ubwo nuvuga ku itariki 20 Ukuboza ni mu kwezi kwa 12, ejo mu kwezi gushize umwaka ushize, ubwato bwitwa Mbeya bwari bwarohamye hafi y'aho bita Mbandaka, abantu 10 barapfa. Iperereza rigaragaza ko byatewe n'ikirenga cy'ubwato n'ababuze amakoti y'umutekano. Tariki 11 Nzeri 2025, uvuga ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 umwaka ushize, impanuka ebyiri zabereye aho bita Basunkusu ndetse n'aho bita Ngombe zahitanye abantu bagera kuri 200. Urumva ko hangaha ho byari biteye ubwoba. Ku itariki 15 Mata, ubwo ni mu kwezi kwa 4 umwaka ushize 2025, habaye impanuka y'ubwato hafi y'aho bita Mbandaka, abantu barenga 100 baburirwa irengero. Urumva ko naho bitari byoroshye. Nubwo guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yashyizeho ingamba zirimo kuba abagenda nijoro bagomba gushyira itegeko ryo kwambara amakoti cyangwa se amajire, abatwara ubu bwato ndetse n'abayobozi muri utu duce bagaragaza ko izo ngamba zidashyirwa mu bikorwa uko bikwiye, ari nabyo bikomeza guteza impanuka zica ubuzima bwa benshi, kubaburirwa irengero, abarohama ndetse nyine n'abandi bagenda bahura n'ingorane n'ibibazo bigiye bitandukanye. Bagasaba ko hakagize igikorwa kugira ngo hakumirwe iyi mibare y'aba bantu bagenda nyine baburira ubuzima muri uruzi rwa Kongo. Nk'uko byumvikana, mu mezi makeya cyane rwose abantu benshi cyane bamaze kubaburira ubuzima muri izi mpanuka zibera ahangaha muri aka gace. Ukumva ko ari amahano, ukumva ko ari amarorerwa, ndetse ari n'ikintu kidakwiye rwose gukomeza kuba cyabaho cyangwa se cyarangwa ahangaha. Andi makuru ari kutugeraho nagaruka ku bijyanye n'ubuyobozi bw'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, bamwita Lieutenant General Sylvain Ekenge Bomusa Efumi. Uyu mugabo yakoze amabare ejo bundi kuri televiziyo y'igihugu RTNC na radio y'igihugu, avuga mu by'ukuri amagambo atarishimiye n'ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse n'abanyafurika n'isi yose muri rusange. Amagambo yavugwagamo ibijyanye n'irondabwoko ndetse n'ibikorwa bitari byiza. Kubw'izo mpamvu ubutegetsi bwa Kinshasa bwahise bufata umwanzuro wo kumuhagarika ku mirimo ye by'agateganyo. Uyu mugabo rero bikavuga ko ari na gahunda y'uko agomba kugezwa mu rukiko rwa gisirikare agatangira gukurikiranwa. Sasa rero amwe mu makuru akomeje kugenda amenyekana kugeza kuri ubu ngubu, cyangwa se bimwe mu byabashije kumenyekana kuri uyu mugabo nk'uko amakuru abivuga, nuko yahise asimbuzwa. Rero yasimbujwe ku mirimo ye. Ninde wamusimbuye? Biragenda bite? Nibyo tugiye kuba twagarukaho. Marcus K yagizwe rero umuvugizi w'ingabo by'agateganyo nyuma yo guhagarikwa kwa General Ekenge. Reka tubigarukeho. Ni Lieutenant Colonel Marcus K Mongoba
uyu yagizwe by'agateganyo umuyobozi wa serivisi z'itumanaho n'itangazamakuru mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni ukuvuga mu magambo make ni umuvugizi w'ingabo za FARDC by'agateganyo. Ibi byemejwe mu itangazo ryashyizweho umukono ku itariki 7 Mutarama n'umugaba mukuru w'ingabo risohoka ku wa 4 ejo nyine nibwo ryashyizwe hanze. Iri shyirwaho ryabaye nyuma y'uko General Major Sylvain Ekenge ahagaritswe ku mirimo yo kuvugira ingabo za FARDC ashinjwa amagambo yatangaje kuri radio na televiziyo ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ya TNC yafashwe nk'ashishikariza ivangura n'urwango by'umwihariko umuryango w'ubwoko bw'abatutsi kwangwa. Ngo iki kibazo cyaganiriweho mu nama y'abaminisitiri yabereye ku wa 5 ku itariki 2 Mutarama muri stade cyangwa se muri sale nk'uko byasomwe n'umuvugizi wa guverinoma. Perezida wa Repubulika Felix Tshisekedi we ubwe yibukije ko amagambo atangazwa ku mugaragaro n'abahagarariye leta kandi ko agira ingaruka ku cyizere ifitiwe ku bubasha bwayo ndetse n'ubushobozi bwo kubungabunga ubumwe bw'igihugu. Bityo rero yanenze amagambo yafashwe nk'asebanya kandi ashyira abantu mu cyiciro, avuga ko atajyanye n'indangagaciro za Repubulika cyangwa imyitwarire ikwiye urwego rukomeye nk'ingabo z'igihugu. Umukuru w'igihugu yashimangiye ko yemera ibyemezo byafashwe kuri uwo muyobozi wahagaritswe, ndetse ashimangira ko ijambo rya leta ridakwiye kuba iryihuse rishingiye ku marangamutima cyangwa ridatekerejweho neza, cyane cyane iyo rikozwe ku ngingo zishobora kugira ingaruka ku mutekano, ku mibanire y'abantu, ku bya politiki cyangwa ku mubano mpuzamahanga. Aya magambo yatangajwe na General Ekenge yakoreshejwe n'abayobozi bamwe bo mu Rwanda ndetse n'abanyarwanashyaka ba FCM 23 mu gihe umutekano hagati ya Kinshasa na Kigali ukomeje kuba mubi, ngo kandi akiri ibiganiro n'ingamba za diplomasi biri gukorwa by'umwihariko entre Washington na Doha nk'amagambo abangamira guverinoma ndetse ngo n'abaturage, bityo bakabigerera bavuga ko banenga guverinoma. Lieutenant Colonel Marcus K. Mongoba washyizwe kuri izi nshingano yarasanzwe ari umuyobozi wungirije w'icyitwa SCIFA ishinzwe ibikorwa bya gisirikare n'ubutasi. Guhera muri Gicurasi 24 yari umuyobozi w'itumanaho n'ubukangurambaga ndetse n'ubuvugizi w'urwego rw'ibikorwa bya gisirikare bizwi nka Sukora ya mbere muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no rwagati, aho yagize uruhare mu kurwanya imitwe twaje intwaro irimo ADF na M23 mu turere twa Beni na Rubero mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Arazwi cyane, yarangije amasomo yo muri cyitwa IFCS mu mwaka w'2008. Yabaye kandi umuyobozi w'itumanaho mu bikorwa bya gisirikare, aho yakoranye na FARDC ndetse na UPDF. Mbere yo kujya mu gisirikare yari umunyamakuru anakora nk'umuyobozi w'itangazamakuru ry'amashusho mu ishami rishinzwe amakuru mu buyobozi bukuru bw'ingabo. Yinjiye mu ngabo mu 1988, anahabwa amahugurwa atandukanye ya gisirikare harimo yize muri Maroc ndetse no mu Bushinwa, bikaba bimugira uwa ari we kugeza uyu munsi. Uwo rero niwe Lieutenant Colonel Marcus K wasimbuye Lieutenant General Sylvain Ekenge Prito. Ntabwo ari Lieutenant General ahubwo ni General Major Sylvain Ekenge Bomusa Efumi. Ubwo twavuze Lieutenant General mutwihanganire ni General Major Sylvain Ekenge Bomusa Efumi niwe wasimbuye no Lieutenant Colonel Marcus K Mongoba washyizwe kuri izi nshingano ku itegeko rya guverinoma nyuma y'uko uwasimbuye yabangamiye imigenzereze ndetse n'imiyoborere n'ubuyobozi ndetse n'amategeko agenga guverinoma iriho kugeza uyu munsi iyobowe na Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Ndabashimiye mwese mwari mudukurikiranye, mukomeze kubana natwe mukanda subscribe cyangwa se sabone. Ngende Bosco Mutarama cyane. Ciao ciao.